Iriya nka ni isuri. Eh? Inka y'isuri ni inka imeze gute? Ni inka y'isuri. Inka urayizi? Ya. Izivamo iki? Izivamo imata. Izivamo imata? Amata. Nayo wavuze ko iriya nka ni ikimasa. Iriya inka ni ikimasa. Eh, kiriya ni ikimasa. Ikimasa urakizi? Oya. Eh, inyana. Inyana. Eh. Oya, inyana ni inka igira amasumo meza. Inyana. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 7, 9, 8. Ni iki uzubona mu makuru? Ko ari intambara muri Kongo. Ya. Hari intambara muri Kongo? Ya. Intambara ziterwa na bande? Ziterwa na wa Maimai. Ziterwa na Maimai? Ya. Ninde muyobozi wa Maimai? Gisegeti. Gisegeti ni umuyobozi wa Maimai? Ya. Eh. Ni irihe jambo wabwira Gisegeti kubera intambara atera Abanyamurenge? Areke imitima mibi. Akunde Abanyamurenge. Ya. Areke umutima mubi. Akunde Abanyamurenge. Ya. Ya, Kongo niki cyabaye ku Banyamurenge kirakubabaza cyane? Ko General Makanika yapfuye. Ko General Makanika yapfuye? Ya. Wari umuzi? Oya. Zamuva. Uzumwumva? Ya. Ntabwo uzunamubona kuri televiziyo? Zamuhona. Bakubwira ko Makanika yari umuntu umeze gute? Yari umuntu ukomeye ku Banyamurenge. Mwiriwe abandi mwaramutse biterewe n'aho muherereye. Kibisanzwe muri kumwe na Pastor Maniragaba Patrick, aha ni muri studio zacu byazo Injiri. Ndabasuhuje mwese mu izina rya Yesu Kristo. Turi kumwe n'umutumirwa muramubona. Mbere yuko dutangira reka musaba asenge. Karibu. Mungu Baba, tunaomba umetuwezesha tukafika hapa salama. Tunaomba watu watuangalie vizuri, na tunaomba tumaze ikiganiro. Tunaomba watu wako kwausi wapone, watu kwa mamagari pale wanaenda wafike salama. Amen. Amen. Umutumirwa wacu amaze kudusengera. Reka rero abanza twibwire, atubwire amazina yiwe bite. Ni meza. Twishimiye kukwakira hano hantu. Asante. Turaganira mu Kinyamurenge. Katakibazo. Nta Congereza, nta Gihorande, nta Giswahili. Uriteguye kuganira Kinyamurenge? Yego. Witwa nde? Je nitwa Emma Irasetsa. Emma Irasetsa. Ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 11. Uzi ko umaze kuba umukecuru? Oya. Oya. Umaze kuba umuntu mukuru? Imyaka 11 ni umuntu mukuru? Yeah. Okay. Papa wawe ninde? Papa wanje yitwa Maniragaba Patrick. Twibwire neza, twibwire uko Umunyamurengekazi yibwirana. Je ndi nitwa Emma Irasetsa, ndi Umuhinda akaba umwishwa w'ababikira. Papa akitwa Maniragaba Patrick, mama akitwa Mwamikazi Jeanne. Yego. Yego. Urabahinda? Uri umupfurero, uri umubembe, uri umushi, uri umukongomani? Ya, ndi umukongomani. Wo mu buhe bwoko? Wo mu Banyamurenge. Uri Umunyamurenge? Ya. Abanyamurenge batuye hehe? Batuye Kongo. Iwabo Abanyamurenge ni muri Kongo? Ya. Muri Kongo hagana hehe? Ntago mbizi. None se niki cyakubwiye ko Abanyamurenge batuye muri Kongo? Zareba amakuru. Uzareba amakuru? Ya. Ni iki uzubona mu makuru? Ko ari intambara muri Congo. Ya. Hari intambara muri Congo? Ya. Intambara ziterwa na bande? Ziterwa na wa Mayimayi. Ziterwa na Mayimayi? Ya. Ninde muyobozi wa Mayimayi? Gisegeti. Gisegeti ni umuyobozi wa Mayimayi? Ya. Ni irihe jambo wabwira Gisegeti kubera intambara atera Abanyamurenge? Areke imitima mibi. Akunde Abanyamurenge. Ya. Areke umutima mubi. Akunde Abanyamurenge. Ya. Ya Kongo, ni iki cyabaye ku Banyamurenge kirakubabaza cyane? Ko General Makanika yapfuye. Ko General Makanika yapfuye? Ya. Wari umuzi? Oya. Zamuva. Uzumwumva? Ya. Ntabwo uzi unamubona kuri televiziyo? Zamuhona. Bakubwira ko Makanika yari umuntu umeze gute? Yari umuntu ukomeye ku Banyamurenge. Yakoraga iki? Yarafasha igihugu cyacu. Yafasha igihugu cyacu? Ya. Aho utuye hehe? Je ntuye Netherlands, ka state kitwa Zeeland. Utuye muri state yitwa Zeeland? Ya. Ni umujyi wanyu? Ya. Urahakunda? Yego. Ni iki wahakundiye cyane? Nahakundiye amashuri. Wahakundiye amashuri? Ya. Wiga mu wa kangahe? Je ngiye mu wa gatandatu. Ugiye mu wa gatandatu? Ya. Cyangwa urangije uwa gatandatu? Ndangije wa gatandatu. Ugiye muri segonderi mu wa karindwi? Ya, ngiye mu wa karindwi. Uzi guharura mu Kinyamurenge? Kubarura, oya. Harura mu Kinyamurenge mugeze 20. Oya, ndakumvise. Ugeza kangahe? Gerageza numva aho ugeza. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 7, 9, 8. Ya. Uragerageza ariko. Ya. Eh? Ukunda kumenya Ikinyamurenge? Ya. Kubera iki? Kubera iyo ni language, iyo ni our language, ni Bivuge mu Kinyamurenge neza. Ni ndakumvise. Ni ururimi rwacu rwa kavukire. Ya. Ya, ni ururimi rwawe rwa kavukire. Ya. Okay, ugira basaza bawe bangahe? Muri bangahe mwanyu? Twebwe turi abana bane. Muri abana bane? Ya. B'abanyabaki? Eh? B'abanyabaki? Abanyabaki. Umwe ni, ababiri ni abahungu. Ya, dufite n'akakobwa. Ufite n'agakobwa? Uvuge cyane kugira ngo babashe kukumva neza. Ya, dufite, ya. Ababiri ni abahungu n'agakobwa kamwe. Ya. Okay, nurangiza amashuri uzakora iki? Nirangiza amashuri, nzaba dogiteri. Hanyuma nurangiza kuba dogiteri? Ni nzashaka. Uzashaka? Ya. Ni ubuhe bwoko bw'Abanyamurenge uzi? Umurara, imirara urayizi? Ya. Ni uwuhe murara w'Abanyamurenge wumva wazashakamo wararangije amashuri? Abasita. Ah, ah. Abasita? Abasinzira. Abasinzira. Imirara y'Abanyamurenge uzi ni ingahe? Iba nkuvuga imirara y'Abanyamurenge uzi. Waba abahinda, abayitira, abanyabyinshi, abasita, abasinzira, abasegege, Abarundi, Abasama Aha. n'aba, yeah. Ni abo ngabo bonyine uzi? Yeah. Yeah. Ehehe. Ni iki uza mu Banyamurenge bakunda cyane? Bakunda igisirimba. Bakunda igisirimba? Yeah. Nawe uragikunda? Oya, atagari cyane. Kubera iki? Ntabwo mbizi. Yeah. Ntabwo ubizi? Ni iki uja gusenga? Yeah, umunsi umwe zagira ubushango, ariko zagenda. Uza usiba gusenga? Umunsi umwe. Kubera iki? None nduzi ko gusiba gusenga uba wakoze amakosa. Yeah, zasenga mu rugo. Mm? Muzasenga mu rugo. Uza usenga mu rugo, uko ntuba wabaye umupagani? Oya. Ni iki kiranga Abanyamurenge? Twiranga Abanyamurenge? Abanyamurenge barangwa n'iki? Kuranga niki? Ni iki Abanyamurenge cyane abantu bose bazi ngo Abanyamurenge bakunda kino kintu? Abanyamurenge bakunda cyane cyane igisirimba. Ikindi? Ikindi bakunda kubahana. Ikindi? Ikindi bakunda umutsima. Ikindi? Bakunda iso. Bakunda umutsima nyabaki? Ekango eka jenzi urura, ariko iriya yindi itakumvise. Iyindi ni iyi hurure ziva muki? Urura ziva mu muceri, I think. Hurure ziva mu muceri? Mm. Naho gatimbo urayizi? Yeah, ndayizi cyane. Iyi ziva muki? Ziva mu muceri. Gatimbo niyo ziva mu muceri? Yeah. Hurure ziva mu muceri na gatimbo ziva mu muceri? Yeah. Niko uzi neza ko ariko kuri? Yeah. Oh, ninde wabikwigishije? Mama. Yeah. Ko ntiyakubeshe? Oya. Uramwizeye ko azi Ikinyamurenge? Yeah, arakizi. Yarakubwiye ngo hurure ziva mu muceri na gatimbo ziva mu muceri? Yeah. Oh. Uza wumvugira amasiko yo kuzoja mu Minembwe iwacu? Oya. Kubera iki? Kubera arama, kubera ari intambara. None se intambara bye zizoshira? Izashira, ariko si vuba. Yeah. Ariko zashize habaye amahoro, uzugira amasiko yo kuja iwacu? Yeah. Yeah. Okay. Ni izihe ndimi uzi kuvuga cyane kuruta izindi? Indimi nzi kuvuga Igiswahili n'Igihorande. Yeah. Uzi kuvuga Igiswahili n'Igihorande? Yeah. Naho Icyongereza? Icyongereza ndagerageza. Nacyo uragerageza? Yeah. Ni iki wabwira abagukurikiye? Nagira bakore subscribe na share na comment. Ni iki wabwira Abanyamurenge bose? Nababwira bihangane, tuzasubira muri Congo. Yeah. Yeah. Ni iki wabwira abantu bose baje muri bino bihugu by'abazungu bavuye iwacu? Basubire muri Congo, kubera hano turatagwa igihugu cyacu. Congo niyo iwacu. Yego. Okay. Yeah. Hanyuma uzi sogokuru? Yeah, ndamuzi. Sogokuru aba ari umuntu umeze gute? Sogokuru ni grandpa wanje. Yeah. Naho nyogokuru? Kaka wanje. Kaka wawe. Iyo bavuze ngo nyoko wanyu, wumva ari iki? Nyoko wanje. Nyoko wanyu. Iyo bavuze ngo uriya ni nyoko wanyu, wumva bavuze gute? Niki baba bashatse kuvuga? Umushenge wanje. Ka sister wa mama. Sister wa nyoko. Yeah, ni niwe nyoko. Nyoko wanyu. Yeah. Naho nyogosenge? Nyogosenge. Iyo bavuze ngo uriya ni nyogosenge. Ntago muzi. Nyogosenge. Oya. Mushiki wa so bazamwita nde? Mushiki wa so bazamwita aunty wanje. Mu Kinyamurenge? Iyo ni Kinyamurenge, right? Naho iyo bavuze ngo iso wanyu? Iso wacu. Uriya ni so wanyu. Ntago muzi. Mukuru wa so cyangwa murumuna wa so bamwita gute? Mukuru wa so. Mukuru wa so, iso uramuzi? Yeah. Mukuru wa so bamwita ngo ninde? Mukuru bamwita uncle. Mu Kinyamurenge? Mu Kinyamurenge bamwita ntago abo bazi. Data wacu. Ni data wacu. Data wacu. Nyokorome ni umuntu umeze gute? Nyokorome. Iyo nyokorome avukana nande? Nyokorome avukana na mama. Nyokorome avukana na mama wawe. Okay. Naho iyo bavuga ngo iriya nka ni isuri? Inka y'isuri ni inka imeze gute? Ni inka y'isuri. Inka urayizi? Yeah. Izivamo iki? Izivamo imata. Izivamo imata. Amata. Nayo bavuze ngo iriya nka ni ikimasa? Iriya inka ni ikimasa. Kiriya ni ikimasa. Ikimasa urakizi? Oya. Inyana. Inyana. Oya. Inyana ni inka igira amasumo meza. Inyana ni inka igira amaso meza. Niki wabwira abandi bana batazi Ikinyamurenge bose? Bige Ikinyamurenge, nanjye ntabwo nzi Ikinyamurenge cyane, ariko mugerageze ya. Okay, ngaha senga udusoreza ikiganiro cacu. Usenge mu Kinyamurenge. Senge mu Kinyamurenge. Data, turashima Imana kuko tugiye kurangiza ikiganiro hamwe nawe. Turashima kuko abantu badukurikiye.